baziranye kuba ari ari ababesto bisanzwe wapo ababesto kandi kwa ababesto kamera niwe wabanje gukunda no mfashe ba setting kamera sibanza uvuge nawo kandi babanje kumwiruka ho kamera indes kamera sabanje kwiruka kuri the ben kare kamera iruka kuri the ben makuru mifite ndebera niba turi gusettinga kamera twumve ko bimeze nese waruvuye ngo bwa mbere bahuriye bahuriye bambe ibyo kuvuga ngo bwa mbere ngo bahuriye ariko ntuza pamera ni wabanje gukunda the ben noneho the ben ntiyamwita bahurira muri Kenya bahuriye muri Kenya baby urumva muri Kenya ngo nyine bajya gukundana bajye bahure muri so nyine Bahure mu bwo mushita the ben ariko yasaza igwa mama ni wa bahuriye nyine nase ye we doro yo ebe no gushutinga uri gushutinga ariko ah ari gutestinga nawe uti bahure muri boot camp igwa mama bahita bangiye bahita bakundana niyo muri Kenya ariko ndavisha bavuga ni bahita bangiye bakiringa bahita banakundana the ben ahita akunda pamera Greet every person where you stay. I think nize kumeze neza cyane cyane. Iyi ni Kigali News 250 ndacyari MC Seth nk'uko bisanzwe. Ndi kumwe na Scovia akaba ari umukobwa wegeze gukoraho ibintu by'uburezi bien aryamana na bagenzi be bahuje ibitsina. Nyumaza kugirirwa neza n'Imana isumba byose bivamo. Ndetse zisangwa rukuntu bimeze araza kwitubwira. Tuka turi kumwe n'umutinganyiru harwa. Aha. Hanyuma rero yaema tubwira ngo ukuntu yakundanye ngo na Knox and Beat. Byabimeze bite mbere yuko tujya mu kibanza.
Wabigiyemo kubera amaco y'inda cyangwa kungu
ikintu navuga cyo bwira uko wijya kuru wabigiyemo gute na muntu wancutse ariko nyine nabonaga ari byiza sibyo umvisha ari ubujyohe muri make byabigiyemo nk'agakungu kuko aregiye uni ugendana n'abajura abona bari kwiba boro za danje bakabona amafaranga bakabona ni byiza nabo bigiyemo ubwo se kuba yarabivuyemo yarabigiyemo gutya abona ari ibintu ngo biraho ubwo ashobora kuba yabivamo kuko burundu nk'ibi nari kutubwira cyangwa arimo kuduteka imiti byamuvamo kuko nubundi ntibyari bimurimo yabigiyemo by'agakungu arangije abivamo ariko hari ababivukanye nyirizina ubwo nawe ngo wabaye nyine niyo mpamvu mubwira ngo tubwira impamvu ariyo mpamvu tunabivamo ari turi biturimo twabigiyemo tubivamo kuko byari bitari biturimo ariko nk'umuntu wavutse ameze gutyo ubu ntabwo byamuvamo yariwe nariwe urakoze hanyuma mwami iki kiganiro nitutajyana ku musozi dukeneye comment zanyu sibyo hanyuma ego urabona ko uyu nguyu we ako nago yabivuyemo ese kubera uyu nguyu we nashatse umugabo ndatwite sibyo bitubwiye ku ruhande kuko nabivuze ndabyumvishije pe hari ubijyamo kubera gakungu hari nubijyamo kubera amarongo kuba warangwa ubuzima maco yinda kugira ngo ubone uko ngo buzima nyine amarongo n'ubu buzima niko mbivuze mu kirundi mwihangane niko mbivuze mu kirundi amarongo urumva uyu nguyu yabigiyemo kwa kuntu uvuga ati reka ngende ndebe ko byifashe ndebe ko ikibuga kimeze so afashe umwanzuro yuko yabonye ko bitakunda kuri we yahisemo kubana n'umugabo impamvu urumva nyine afite n'ukuntu kwaje warangwa arimo undi muntu ku ruhande akaba yarashatse umugabo kugira ngo abyare azagira akana asiga ku isi ubundi asubire muri kata iyi nibyo nibyo yige yari agiye kubivuga reka mbabwire mu bifata uko ubishaka ariko umuntu wese arahinduka sibyo njyewe nabivuyemo sinarimwe cyangwa kabiri ahubwo ndi kwigisha abantu nabisizemo na yige yaragezeyo yige ntabwo ashobora kuba yabivamo urabona yige yahinduka ige ntabwo yabishobora indezi buvamo njyewe kubera habayehe namba none waremeje babyita gukataza sibyo basi wabyaye si ejo buriya nk'umujama ok namuboye numva ngo kabaye ariko yingo buriya ngo buriya umujama ngo ari muri biriya bintu ugasanga urimo kumujya inyuma muri iyo mico mibi nyine itari myiza kameramani ariko urabona ko ari igisoresha yabonye abonye kameramani ari icyuki afite nyashi none atangiye kumwifuza reba nawe afite amabuno ateye nk'abagore nawe dore n'inzobe dore reba ko nayo yepiye nk'abagore ariko buriya ngo buriya ngo umujama ngo yari muri biriya bintu wenda bamuturuka muri biriya bintu nyine by'imico mibi kuko njye ntabwo mbyita imico myiza ngo buriya ngo nta n'ubwo ajya demara ngo ntabwo ashobora kwifuza umukobwa nibyo ntabwo yakwifuza umukobwa iga yakora iki yatwita akabyara yatwita se gute nta gitsina afite cy'abagore ya reba ukuntu basigaye babigenza bafata intangangabo n'intangangore wenda baguze mu mano za buriya babyita ngo iki banabikora biriya byose mani hari ingobyi ibiri mu mwana arayifite se barabikora mani nese ko ugenda bakakongera bakagushyiraho ikibuno uri umuhungu barangiza bakaguhereza n'amabere kubera ikinyababyeyo batayigo wabyara ige ari umugabo akabyara erega imana kuki itashyizeho ngo umugabo ari we ubyara habyara umugore bafite akandi akaba afite ibintu ahantu hose ari umukobwa ariko byagera ku gitsina akaba afite icy'abagabo ntabwo wari wabibona reka nibarize iga akabazo muri ibi bintu byawe urimo nyine ibingibi by'amadayimoni yaguteye ntusubirimo gute ni imana yakubonekeye ko imana yarenganye ngo imana ijye ifasha mu byo ndimo ubwo mu bintu irimo ubuntu imana yaguteye shuwa nese komera ukubatizwa
ukajya mu mazi buraki akintu cyo kujya mu mazi ni umuvumo ukomeye iyo utagarukiye imana kuki wasubiye muri ibi bintu kuko umva cyakoze ye inama nakugira ukumva sheshika yarabatijwe ajya mu mazi menshi amaze kujya mu mazi menshi arongera bisubiramo buriya mpamvu nagiye mu mazi menshi nago nari nzi ukuntu bimeze urumva giye barafataga nari meze nka telecommande bayo kuko imana ntago ari agapira cyangwa ntago ari igikinisho cyanyu ku buryo ujya kubatizwa ngo wagiye mu mazi menshi uri buze ukabigaruka mubizi neza batizwe nawe ugiyemo rwose nkubwire n'ujye ujya umva musobanure se amazi musobanure n'utode nawe n'ujye wumva ko utarava mu kintu neza ujye ubanza urangize umurimo umwe ubone ko ukora undi ndavuze ngo cicaka uzabura igihembo ye reka nkubwize kubera icyo ubize ute ubize ute aka kanya nagiye gusenga ubundi nagiye mu burezi bene mane none ntabwo ikinishwa bro mu burezi bene babita bage abahungu n'abage umva nkubwiye sheri biriya nabigiyemo ntabwo nari nzi ko ari planka barimo ntabwo ari njye bavuga ngo nyirubwite nyirubwite niwe watubeshye atuvuga ngo tuzabikomeza nyuma arangije adufata aratujugunya atujugunya turavuga ngo tureka dusubire mu buzima bwacu kuko ubuzima bwacu niwe twe tumenye gute niwe twashakishagamo amafaranga arongiye ngo ko na Brian ejo ndi yabatijwe ngo buriya arakijijwe adakizwe yego ukizwa ni ku mutima mani ubundi ukikora ibyo wishakiye none ukizwa ni ku mutima ukizwe ni ku mutima mu bagabo nka batanu nayo zivuga ngo gukizwa ni ku mutima nabikora mukizwe mu magambo no mu bikorwa erega ndabwo ushobora kubigaragaza utabishoboye mubanze gukora ibyo mukora mukizwe banze ukore umurimo umwe ubone gukora bazagira ngo ni prank ariko aba bantu kameramani arambwiye ngo ukuntu yiga yari umusore mwiza ngo ubungu yagakwiye kuba afite nk'ibibebe nka bibiri byiza ibyana by'ibizungu bishimishije ariko nyine ngo warabigize imbaruko nari navutse meze nzabizire ngo ni ugutana ngo natandaraje yige n'udahinduka nta keza ka bino bintu pe la ndabikubwira nk'umuntu wabikoze igi naravuze ko umunsi nzakizwa nzabireka ngagapipi ngo kagize gute ongera ndirimbe numve yi ndakwiyamye skovi mbere yuko tujya ku musozo w'ikiganiro ndagira ngo tunasoze nakagaruka turaza kugira ibindi turaganira muri iyi minsi ariko uyu muntu we baririmba nayibagiwe reka nyiririmbe agapipi kanjye kambujije amahoro murangiza kunyibwa yagenda kura urugi ufite nyashi udafite kashi genere gusura nagiye gusura nyine boyfriend yamamagaye ahita asinziye yego mama noneho asinziriye twari tujyanye na shemusi urumva tujyanye na shemusi tugiye kumusura noneho aragenda ndakomanga inshuro eshatu yanga gukingura ariho hari bwishyura abamotari ubwo mba nisubire aho shemusi yari ari ku bamotari ndamubwira shemusi umva se yanze gukingura gusa turabigenza gute yamuse avuga ati reka njye kurukuraho icyo gihe nari nanyweye ikintu bita igisiga igisiga ni iki akantuza kari ni inzoga yitwa igisiga yitwa amerikani umuntu yarakijijwe oya rwose ntabwo yakijijwe pe nuko nyuma yo kunywa igisiga ndetse kunywa inzoga ni icyaha nuko nyuma yo kunywa igisiga mpita mbishaka uvuga ngo boyfriend ambwiye ati mbere yari yanze gufungura oya yari yasinziriye shamusa aragenda urugi ararukubita bigwamo imbere agatiti kari kambujije agatiti kari kambujije amahoro agakubita urugi agatiti mbona arakinguye ndavuga nawe hanyuma twigiye ku musozi w'ikiganiro urabona ko umwanya wacu upfuye ubusa aragukatiye akubwiye ko bitanakunda kandi si we wa mbere si nawe wa nyuma ni benshi cyane ariko wenda gira inama uhereza nk'urubyiruko abakobwa b'abangavu abakobwa barimo kubyiruka batari bajya mu bintu by'uburezi biyene gira inama ubagira mva rero guys mbabwire bino bintu by'uburezi biyene ntabwo ari byiza pe banaciye n'inzara nyine ngewe mani yego ko bambwe nawe ari umugabo koko
igembabara nigiye na mu rugiro rugenzi rwa. Oya none se sibyo mbona nubundi ubundi umukobwa muzima bafite inzara sibyo ariko umugabo nta nzara bafite. Okay. Nubwo urya mukora mu. Niye mpamvu nta nzara bafite. None se yabikoresha gute? Inzara zajyamo hari ya boro. Gukora mukwaha urangiza ukajya kugushimiramo watabitsemo bisebe. Bakoresha inzara. Oya bakoresha intoki zidafite inzara. Hehe. Mu kwaha ukora iki? Ukora amenyo ujya kuramo amazi. Nese umuntu utari umugabo we ntago agashima mu kwaha. Eh kuko mana wahashimote. Ufite minzara. Twigendere nuko. Nuko nyine ntino nababwira inama n'amagere nabagira. Nimuzigere muja muri bino bintu kuko nakeza. Nibarije n'uburezi bwe n'ubuge. Oya. Amamaza ibyo bintu ariho. Nako ngiye kubwira amamaza ko biraryo. Ngatubwira ingaruka mbi yabyo. Harimo risque nyinshi reka twumve ingaruka hi ego harimo risque nyinshi ego nizi harimo nk'umuntu ushaka kumanuka kizimbabwe cyangwa kumanuka kigita umuntu abigiyeho nyine nk'umuntu ufite umunezero ego ego nimba ukunda abagabo nimba ari umurezi byene si top nyuma yuko uhuye na yabuze wa producer ngo it's okay njya kumusoma yuko ubura na yago ukamukora mu 50 muhuje n'umufana wa producer se uwo munsi nyine mwahise mukora ora ise nere se ari kugira icyo kibazo ngushimire cyane tubana mu buzima bwa buri munsi ndacyari ni Kigali News 250 tuze gusubira mu biganiro bikurikira bose mwari kumera imigisha ukizwa